Oya, banza kubyumve, kuki utinda kumva? Wowe banza wumve nkubwira mbere yuko Reka numva wayobye. Pasiteri yampanuriye, arambwira ati ngomba kuyoboka inzira y'ukuri n'ubugingo, nanjye nkaba umwana w'Imana Inzira y'ukuri mu bandi. n'ubugingo. Eh. Ukajya kuva mu cehe Bya udaca hariya mu kabande. Bya by'utubyiniro byose, najya by'amayoga n'abakobwa n'iki byose nabigusa, ntabwo wabivamo. Noneho rero mva nkubwiye nyine. Ubwo kunywa inzoga ni ibyanjye njyenyine. Ubu se none wabivamo? No kurya ibyana ni jye gusa. Egerayo. Nunajya kubirya, umva se. Wapi, wapi, ntabwo ibyo nabyumva ngiye. Wayobye se nawe? Iyo basibike ahubwo nk'umuntu w'inshuti yanjye nanjye nashakaga. Ubwo pasiteri bwa mwawe yesi cyakirara nabonye nawe cyagezeho kimbwira ngo ndi guteta. Umva ngo urwo yari yambaye, yari umupasiteri wambaye ikoti ry'umukara, yambaye na rinete, cyakora nabonaga yambaye na bodaboda. Yambaye ibi atagira n'agashati imbere, ariko cyanze. Hari ku zuba, ariko hari ku zuba. Hari ku zuba. Wowe wambaye ubusasi, mwajya mukoresha imitwe. Erega buriya abantu bakuze baba barimo barashya, twebwe abasore nta kibazo. Mba nkubwire, gutekereza ni umurimo ubyara inyungu. Uwo ni Satani kandi akikurimo. Udasorerwa. Kuki udatekereza wowe? Uwo ni wa Satani akikurimo wowe. Nta muntu utanga umusoro ngo yatekereje mu Njyewe Rwanda. nakiriye Wajya Yesu umwami utekereza neza. n'umukiza. Wambwira iki, wambwira iki, byose nabitaye Mbona bya warayobye. Yesu. Mbona warayobye, ujya Babiloni. Ahubwo reka nigendere. Akosha ko wanatuye nanjye yamwe ngo ntende yamwima, we ntiwatuye. Nta si ubwo Imana yakora ibitangaza nk'ibyo ngibyo ikabura gutura wowe. Ntacyo 500 ujye kunywera agacupa. Bitandutse byinshi ujye kuvuga. Kunywera agacupa. Ntabwo naba umufatanyacyaha njyewe nkuha amafaranga ujye kuyanywera, namba umufatanyacyaha, Imana yabinyweye mu izina rya Yesu. Yewe. Ahubwo reka nigendere. Yewe. Wowe wisigaremo. Ibigo nyabupfa Cyari birakora. umushomeri shaka kera. Oya, akazi nawe kabonye, njyewe ntabwo nyiri umushomeri. Usigaye ufite akahe kazi se? Njyewe nsigaye ndi umukozi w'Imana, nsigaye nkorera Imana. Ah, papa, abakozi b'Imana bafite amafaranga make. Mpa 500 njye kunywera agacupa shaka. Mpa 500 njye kunywera agacupa. Oya, gukorera Imana ntabwo bivuze kuba ufite amafaranga. Oya, abakozi b'Imana bafite amafaranga ashaza. Oya, 500 shaka. gukorera Imana ni umutima mwiza uba ufite. Rero ibihembo by'Imana ntabwo ari ibihembo bigaragarira amaso y'abantu. Imana izaduhemba tugeze mu ijuru. Ese Imana nakora umukozi w'Imana umeze nk'umwe duturanye wubatse urucurama hirya, hari umutekamutwe ugenda utubura abantu ushaka ngo uri kubasengera. Umutekamutwe? Umutekamutwe. Uwo ngubwo ni ibintu yigiremo nyine byiwe. Buri wese aba afite igeno rye, ntabwo wamenya ibyo. Nge ndi mu Mana neza, Imana nyamana iyi ngiyi yo mu ijuru. Hari ahantu uranye n'ikigabo. Ni igitekamutwe kigiye gisengera abantu, bagihereza amafaranga, cyubatse urucurama hirya ngo cyaguriye abantu, cyarabamaze. Uhasanga kandi uri muri abo ngabo. Oya, njye ntabwo Bamwe ndimo. bavuga ngo uri umupasiteri. Ahubwo si uwo mugabo asabye. Abasa. Yes. Asaba bro. Ah, salamu wanjye. Yego, cyanze w'umunebwe. Dore igegera rero ngo yabaye umupasiteri. Harya sha. Ubona ko nzi ntiwarebaho. Ntabwo ndi ingegera, ariko aho ngaho uganiriye nabi Reka nabi. nkubwire mu kigo kigize ngo pasiteri ngo Ntabwo ari ukubyigira. Umva se, umva nkubwire. Ari fresh. Umva nyine nkubwire, ntabwo nigize pasiteri, ahubwo n'Imana yandebye iranyimika, iravuga ati ngomba kuba umukozi wayo, nkayikora mu murongo muzima mu buryo bukwiye. Mukora adahembwa. Ariko sha, mwabaye nk'uriya mugabo duturanye sha. Umugabo duturanye ngo ni umupasiteri, yarakize, yubatse ubucurama hirya hariya sha. Kubera gusenga. Ngo ni pasiteri. Ngo ni pasiteri. Iki kabone ngo ipantaro yambaye agakero ari cyambara muri uyu munsi. Oya, ubundi umukozi w'Imana, sinzi impamvu mudakunda kumva. Nenda yagiye nyamarira mu nda ya n'abagore. We yashyiraho Sinzi ikambi. impamvu mudakunda kumva. Uwo mukozi w'Imana uvuga ngo yarakize, ubundi nta mukozi w'Imana wize gukorera Imana neza abishyizeho umutima. Ariko ngiye kiriya gipasiteri nabonye ari igitekamutwe. Uzi ukuntu kiba cyambaye? Ariko icyo gipasiteri wigeze uhura nacyo? Igipasiteri kigenda cyambaye ibipantaro by'umukara byacitse, ibikweto bya bodaboda. Gikunda kwambara ikote. Icyo ngicyo sha. Kiriya cyatubura abantu cyarabamaze. Ngo ngo ngiye gupfa, ngo ni mu ndaya, ngo rararara. Oya, mubanze mugabanye mu byo mbabwira. Umupasiteri wambara ibiki? Wambara ibyenda byacikaguritse. Ni bodaboda, wambara igikote kitagira ishati, uhambira itagira n'umukanda, ngo ni pasiteri ukorera Imana sha. Nawe ashaka kumera nkawe. Numva uwo muntu agenda. Wambaye agapira keza ko hirya bizawe n'akazaba kacitse ukuntu igurira akandi. Komeza ukore udahembwa. Ahubwo ibyo bivemo njye kukugura agacupa winywere sha. Oya, nanone iby'icupa ntabirimo, ariko hari akantu muvuze. Umupasiteri muvuze numvishe muzi. Uramuzi? Sinumva ukuntu yaba ari Nabo umutekano. mwayoberana mwese, nabo mwayoberana. Wabumvise? Ibisa birasabirana. Cyane. Ariko sha. Bazagufunga wowe. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nuramuka winjiye mu murimo w'Imana ntabwo uzabura ibikunaniza n'abaguharabika. Ubwo mupasiteri muri kumuharabika, ntabwo ibyo muvuga ari kumuharabika. Ukuntu yamanuriye akamanurira neza. Nabonye ari umwana mwiza. Yaguhanuriye se? Niwe watumye njya no mu murimo w'Imana njyewe. Yanjye nawe Kereka niba nawe Wowe yabaye wowe umutekamutwe. data wowe uramuzi. Koko ni pasiteri. Reka n'igitekamico kiri aho ngaho. Genda igitubura kigasenyera bakagiha amafaranga. Kandi ngo waratuye. Ariko Amafaranga make se ahubwo? 20,000. Yewe ta. Ese nayo urashaka n'ingeso ntakigihesha. Ariko se kuko barabaga ibintu bambwiye ko numvishe mbiziho. Umupasiteri buriya ni umupasiteri ko Uzi ukuntu kiba cyambaye? Ariko igihe igipasiteri wigeze uhura nacyo? Igipasiteri kigenda cyambaye ibipantaro by'umukara byacitse, ibikweto bya bodaboda. Gikunda kwambara ikote. Umupasiteri wambara ibiki? Wambara imyenda byacikaguritse. Ni bodaboda wambara igikote kitagira ishati, uhambiriza itagira n'umukanda ngo ni pasiteri ukorera Imana. Wowe data wowe uramuzi. Koko ni pasiteri. Reka n'igitekamico kiri aho ngaho. Genda igitubura kigasenyera bakagiha amafaranga. Kandi ngo waratuye. Ariko Amafaranga make se ahubwo? 20,000. Yewe ta. Ese nayo urashaka n'ingeso ntakigihesha. 20 byose. Aho ko kibigenza. Kandi watuye abana bawe baburaye sha. Ariko ujya kumva ngo ubucuramaharana naho ngo Ugera ugura agacupa mwana uve kuri iyi mbwa yo. Reka mbagarure. Umva bavandi, umva.